Hello guys, nje gichiro nje kubaganiriza abantu benshi banzi ku izina ryitwa Tambwe. Tambwe boy kubera ko nakora imiziki y'isi, navuga ko ari y'isi kuko ni y'urukundo. Y'isi usanga irimo ibikorwa nyine bitandukanye, usanga twikoramo ibyaha kenshi, ugasanga ntabwo uhuye na gospel. Kubera ko gospel usanga wubaka imitima y'abantu, ugasanga nibwo umuntu wenda yaragiye kwiyahura, yaragiye kukwira, ugasanga yaracitse intege y'ubuzima, ugasanga umugaruye ku murongo, uramuhinduye, umuhinduriye ubuzima. Ariko iz'urukundo zirazizi zibamo uburara, ni nako navuga. Ariko hari abazikunda nyine, hari abakiriko bazikora nyine, hari abazikora zigutunze imiryango, nazo zigira ibyiza byacyo. Buri kintu nta kigira inside mbi, ni kintu inside nziza. Nakoraga izo z'urukundo ariko ukabona imyitwarire ibitandukanye, ugasanga ufite imyitwarire mibi kubera ko usanga abakobwa bakwirukira, nawe ukagira imyitwarire mibi yo kubiruka inyuma, ugira nta discipline. Ariko kugenda ukura wikuramo, ugenda ujya ukuri, ukuri kugenda buhoro ariko kugashika. Wenda nimba ari umuntu kuko nyine nshaka gukora gospel, niyo kuri ino channel ya Gichiro, niyo ni gospel nzoza nkora. Asekira hariya kuri Tambwe TV, YouTube Tambwe Music, yari Sekira. Nabonye uruteranya Sekira na gospel atari ikintu cyiza. Ndavuga reka gira nkore gospel, nikorere channel yayo, ntangire bishaje. Tukaba natangiye gukora gospel kuri iyi channel, kuri izina ryanje anyiswa ababyeyi n'igiciro. Nkaba ngiye kubitangira hano, ndasaba ko musapotinga. Keneye guhinduka, burya iyo uhinduye ikintu, kubera ko hari abantu benshi banzi kuri Sekira, umbonye no mu rusengero, kuko nyine hari abantu nakoseye, hari abantu nakoreye ibyaha, hari abantu narakaje. Kora ibyo ni muziki, n'ubu nyine ndabizi, hari aho nzarakaza wenda, ariko burya iyi ni isi, iyi isi turimo, ubu ni ubuzima. Nimba narakubabaje wambabarira, nimba naragukoseye wambabarira, kugira dutangire urundi rugendo rushasha, noneho dukora akazi keza, dukorana, tuvuga umurimo w'Imana. Ndabizi rero nyine abazi imyitwarire yanje, hari ukuntu bamfata, ariko burya ibihe birahinduka, kuko bihinduka niko n'abantu bagenda bahinduka. Nsaba mbiyegereje hano kuri channel dukora umurimo w'Imana, kandi ndabizi ko munkunda, ndabizi ko biba byoroshe kugira, kuko zino ndirimbo si nje ndakora, ngatanga ubutumwa aba ari izanyu, ino channel ni iyanyu. Kandi kurya iyo ufite ikintu muri wowe, impano muri wowe, kuyireka biragora. Ariko utekereza igihe iyo ubona utafite support ukumva wabireka ukabivamo, ariko ikintu kikurimo icyo cyo kuvamo, burya impano ikurimo ntiyo kuvamo. Kiyo nakoraga Sekira, narigeze igihe cyo guhemba kuri Sekira, ako umutima kagire umutima ukambwira kora gospel, kandi sinkeneye ko nzoza nkora Sekira nivange na gospel. Nimba ari ugukorera Imana imwe, ni kubera ko za Sekira zibamo ubusambanyi, nta disipuline uba ufite, uba utereta abagore b'abantu, yari nta myitwarire ufite, imyitwarire mibi. Nimba ari umuntu narakaje ku bintu bene icyo, ndasaba unyihanganire, umbabarire, kandi ubikwiye ku mutima.
kubona arakaje wenda mbona kumva kagize nyese ki ari kunyo ikongoza naje kuko aramenyereye kwirwana n'abakobwa uje gushuta indirimbo muri kumwe abandi mutembera ibintu bitandukanye kwifuza ibiki kuko nta mutima nama kuko mutima nama wawe warakuvuye hakwiye muri sekira kubangiye muri gospel ntangiye gospel hari impinduka amaze kubona ku buzima bwanjye hari urukundo rw'abantu muri sekira nta rukundo rubamo nta mashari nabwo sinavuga ko uko ni ikintu nakoze nakunze ariko ntabwo wagereranya urukundo rwa gospel n'urukundo rwa sekira bariho itandukaniro ya kuko hari abantu batekereza ko wakora utekereza ko ukoresha nk'imiti wenda uri gutera imbere biki ariko iby'imana iyo uri gutera imbere abantu bavuga ko ari imana yagufashije kabije imbere yanyu mbasaba sapoti mbasaba ko twazamura ino channel tukagera kure kuko n'ubundi mwari mwasapotinze kubirangiza 400 ndabizi iyi ngiyi nzageza n'ijana mbitambuke kuko iyo uri mu mana burya ibintu byose bigenda neza kaba ngiye gutangira kuririmba indirimbo za wokovu kuko ndazikunda kuko indirimbo za wokovu indirimbo kandi ndazizi hari izo nzi n'ibindi ntaramenya ariko nazo nzazimenya kubera ko aricyo kintu mbwiyemo nazo nzazimenya nzikore neza so icyo usabasaba ni sapoti naho ibindi byo tuzabicanamo neza kandi ndabizi ko bizamera neza muri abantu baje kaba mbasaba gukora subscribe sharinga uzankora indirimbo ugira umutima wo kuyireba wenda ari cyo yaguhindura ku buzima ndabizi biragoye burya gutangira biragora ariko munsi hasi haragora ariko hejuru hakoro mu bintu byose iyo ugitangira bigoye ariko umaze kugera hejuru biracyoroshye so none ndabasaba tubashe gufatikanya muri uyu murimo w'imana dutezanye imbere kandi imana ibahe umugisha mu gutekereza rero indirimbo turi kuzikora turi kuzipanga hari izo tumaze gukora dutegereje gusa kwa porodinga porodusa n'imbangutse wenda naza gukorana n'abandi ariko niwe nkeneye gutangiranya nawe niwe nkeneye gukorwa nawe ibintu bizaza ari byiza hari ibintu byinshi biri mu nzira kandi reka dukore bino bintu tubigiyemo ntabwo gusubira inyuma imyaka tumaze dukora ibidahesha imana agaciro ni byinshi ariko ubu nyine tugiye guhinduka dukore ibintu byiza kandi by'agaciro ibintu bimeze neza ibintu bizahindura imitima y'abantu kuko burya imana abe naje tubwiye nubwo nari ikirara burya azavuga umwana muri biriya aravuga umwana w'ikirara hari sitori y'umwana w'ikirara umwana w'ikirara wagiye asabisa ubutunzi bwe aragenda abikoresha nabi abitwara mu birara nibyo batwebwe imibara ntibatwegura n'injewe urura n'undi muntu ugasanga wagiye ikirara ukora ibitanejeje imana ariko ukumva ukeneye kugarukira imana burya ni byiza none ndasaba ko mwanyakira dutezanye imbere duteze duhindure imitima y'abantu ndagarutse ntabyo guhinduka ngo mbe bad boy kandi ubu nyine n'imana ushyira imbere yuko ubu ugiye ukora ari imana ukiri umusore uri imboga ni byiza ugifite imbaraga aba ari byiza kuko hari igihe kiza kigera ukicara ukareba abasore ibyo bari kubakora kubera ko icyo gihe nta mbaraga uzaba ufite ikindi cyo gihe cyiza cyo gukorera imana kandi bisaba byizere ko tuzabana namwe muri kimwe cyose muzaje imbere yanjye abandi nyuma yaje tugasapotinga tugatwara uno muziki imbere
kandi Imana ni iri imbere yacu twese. Ubwo naje tubwiye niba nari bad boy ko ibitanejeje Imana ariko inzi ibyo Imana ikora, inzi aho Imana yankuye. Inzi aho Imana yankuye, mfite story nyinshi Imana yanyuje mu bikomeye. Uburyo iyo wicara ugenda ubyibuka Imana ikabikibuka aho yagukuye. Iyo ugiye kuyoboka uvuga oya, ibi sinabihoreramo ntabwo. Burya n'Imana nayo igira jaluzi nyine, kubera ko iba yarakuremye ikorere ikabona uri gukorera Shetani, uko ibindi bintu biteyesha agaciro icubahiro. Nyine hari igihe Imana nayo ibibona